ibintu byose urabona ko twabishatse rero abanyarwanda nicyo batakaje none se kuri makumbwira yego ndabyemera byose birimo n'impuza gakondo yego izi nzoga z'amitsingi ngirira ziriya nzoga izi nzoga impamvu nazo tuzitura urabona ko ngira ngo babyanditse mu rundi rurimi suzi gusoma urasomamo ingano hano birimo byose harimo ingano harimo uburo harimo amasaka nakiri muri inzu nakoze y'intoki zawe oya byose rero birimo ari kubitura ntabwo bitwaye rwose tubitura abazimu bacu nk'ubu kubitura ntabwo ari ibintu birebire kandi ko nayifungura igakunda wawe ufata kino urabibona iyi nzoga nyituye abazimu b'u Rwanda nyituye Gihanga Ngoma ijana nyituye Rumeza nyituye Abasinga nyituye Abega nyituye Abanyiginya nyituye Abatsobe abazimu b'u Rwanda batera abanyarwanda abagabo bakicana abagore bakicana hanyuma ntiborore ntibatunge abazimu bakabatera hejuru y'inzu ngiye bose mbaturiye inzoga badatera akabariro abahora mu makimbirane bose ndabaturiye amahoro babyeyi bazimu b'u Rwanda muri kumana abanyarwanda bagira amahoro nuko abanyarwanda bagombye gutura ariko batari ngende kuvuga ngo baraturinga cyane ariko kuri abo ndikabyaro nanyuze ntabwo kunyara nanyitoka kaisa ukayimugiraho imihamwe ubwo harimo n'imitinzo kandi harimo imiti mishanga rwose hari umutigo biti gubyo igubyo nabyo ntabwo ryahabura igubyo niriri naryo riba ntabwo ryahabura rinyereke hari n'akamabura kamaramahano riri hano baribona n'ibyo gubyo iki nicyo bita igubyo hari agati bakuba cyane ukubona ifu yakubikagurana cyane ni akangaka device ni igubyo nyine ni umuti wa Gihanga Ngoma ijana niwo basogokuru bakoreshaga iyi miti y'ikizungu itari yazo none se ubuse wabonye icyo bita mukuru oya uyu ni umunyu w'inyanja ni umunyu w'inyanja hepfo umeze umunyu w'inyanja uyu rero bawuvanga babagore batagira amazi uyu muti kubona uyu nguyu babagore b'ibihama ubyumva abagore b'ibihama umugore aravuga ati narumi uyu muti rero bafata uyu nguyu bakawuvangamo ikiko kimwe umugore bajya gukoraho ibintu byose bikandura bigatoha ntabwo ari ibintu birebire n'ibintu byoroshye birahari ubu se ugizeho nicyo bita mukuru ugize wumva uburyo bita mukuru iyi bayikoreshaga bamaze gushyingura ko nawe amafoto y'abantu hano ahangaha abantu bafite ibibazo bitandukanye hari ibyo tubafasha harimo twe tujya dutuma n'abazimu ntagire umuntu ufata ifoto y'umuntu hano batazamenya uwo ari we oya ntabwo yiza kugaragara uyu mukobwa yari yarabuze umugabo oya nk'umugabo we yaramunaniye nushaka unicare urabona gutya birahagije ntabwo wakwicara aricyo bitwaye urabona ko dufitemo amata aya ni amata hose arimo hano cyane mu ndaro iyi ni indaro y'abazimu wasanga ndibuze gushaka kugera mu rugo kwikanga oya ntabwo byakanga yirarira mu ndaro bivuze ko nta bazimu bashobora kugutera rwose na bukeya wageze kwa haba inshuti gashotsi byongoranya minani ngewe Pierre naramwanze igikoresho kugikoresha twakizaniye abazimu b'u Rwanda ntabwo nzi kugikoresha cyane ariko ntabwo kiregeye neza ariko harabaza kugitora bakagisanga ubu nuko mutuba twarakizaniye abazimu urabona niba ubura ribona byose rero bigomba kuba biri hano kwa Gihanga Ngoma ijana bikaba kwa Kanyarwanda urabona igisabo urakibona n'amavuta y'inka agomba kuba hari hakaba imbehe nubwo ibiryo ntabiriho ariko nabyo bigomba kuba bihari rero urabona ko batubona abazimu twebwe tubona abazimu kuba mu ndaro yawe ari indaro y'abatindi oya mbese utagize ikintu kizikiri oya baratetse ahubwo usi nicyo gusa wabonye ko abantu mu rusengero batura Imana ubu twe dutura abazimu urabona amafaranga urabona amafaranga ndayajyanye ni amafaranga y'abazimu abazimu nibaguye kwa so nibaguye ni kwa so gukuru aya mafaranga kuruza no kuba aya mafaranga 15,000 sanze mwana mwende bitenda bire kumukuri mwe ni ariko ntabwo naza muri iyi ndaro ngo mbone amafaranga gabaze rero urumva abantu amafaranga ndaguhumanuye abantu bagomba gutura abazimu nibatura Imana Rambi abazimu baraguhaye baguye abazimu baza muri mufuka bayakuye urabona kino ngacyo rekara nigende amafaranga ari rwose urabona ko dukura n'amazimu byose babihari indaro nziza rero urabona ko zihari hano dutura abazimu tukatura ibintu byose
ashobora gukina n'amafaranga bazi kugira bitanu ukabishyira mu nama ikagenda amahoro ngaho yirwa tunganirwa ugire ubuzima ugire guhirwa abazimu b'u Rwanda bakugenda imbere bakugenda inyuma nk'uko bari ku Mana Uwiteka nyir'ingabo mwami Mana umfashe nta amahoro nk'uko naje amahoro abazimu kwa ajya ngo ni abazimu bagihanga ngo mijana bakanyarwa ibigene bigumanira kwa inshuti no kwa gashotsi igumanira abazimu